twongeye kubasaba tuba kunziba Radio Yacu TV. Uko bisanzwe rero kuri Radio Yacu TV tuba tufite amakuru menshi akomeza kugenda avugwa mu ekipe yacu, ekipe dukunda, ekipe ya Rayon Sport. Ekipe ya Rayon Sport yakinnye umukino wa gishuti n'ekipe ya Mukura Victory Sport. Wari umukino umeze ute? Ni umukino muri rusange dukomeza kugenda tugarukaho. Abakinnyi batandukanye bakomeje kugenda bagaragara muri uyu mukino. Ramadan Kabwele yaje kugaragara bwa mbere mu ekipe ya Rayon Sport ari mu izamu ry'iyi ekipe ya Rayon Sport. Ni mu gihe kandi Muvandimwe Jean Marie Vianney yongeye kubana umwanya ubanzamo muri ekipe ya Rayon Sport, ariko kandi Master nawe yaje kongera ku. Abo ni abakinnyi bari bamaze igihe batagaragara mu ekipe ya Rayon Sport baje kongera kugaragara muri ekipe ya Rayon Sport. Turakomeza kugenda turebera hamwe ibyo abafana bakomeje kugenda bavuga kuri aba bakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport, uburyo bakomeje kugenda bitwara muri uyu mukino baje gutsindamo ekipe ya Mukura Victory Sport yari yaje yigize ibamba, ariko birangira akagozi gacitse. Yareka tugaruke mu kanya rero tubabwira ibyakomeje kugenda biranga uyu mukino, udushya twakomeje kugenda tuba muri uyu mukino wahuje ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Mukura Victory Sport. Igice cya kabiri cyabaye mu mvura nyinshi cyane rwose, dore ko igice cya kabiri cyose kuva ku munota wa 45 kugera ku munota wa 94 gutyo rwose imvura yari nyinshi cyane muri stade regionale ya Kigali. Byumvikane ko igice cya mbere ekipe zagerageje gukina ariko zisa nkaho zikiri kwigana, mu gice cya kabiri aho ekipe zakagerageje cyangwa se zagakoze ibishoboka byose ku gice cya mbere cyangwa kwigana, ariko biza kurangira byanze kubitewe n'uko imvura yari nyinshi biza gutuma umukino utaryohera abawureba nk'uko byari byitezwe. Gusa ekipe ya Rayon Sport ntibyayibujije kwegukana amanota 3 y'uwo munsi. Rayon Sport ya mukunzi wa Rayon Sport utaba muri Fan Club. Fan Club rwose zirahari ku bwinshi mu ekipe ya Rayon Sport. Iki nicyo gihe kugira ngo nawe ube waba muri Fan Club, uyifatanye n'abandi bakunze ekipe ya Rayon Sport gukomeza kugeza Rayon Sport aheza, cyangwa se kugira ngo ufatikanye n'abandi bakunze ba Rayon Sport kuyiterura mukayitereka ku gasongero k'ibyiza. Kugira ngo ibigerweho rero nuko buri mukunzi w'ekipe ya Rayon Sport abanza kwiyumvamo ko Rayon Sport ariye, ko adahari nta Rayon Sport ihari. Ibyo rero bishatse kuvuga iki? Mukunzi wa Rayon Sport wese ahari hirya no hino, muze twishyire hamwe, muze dukore ibishoboka byose kugira ngo dukomeze dushyikire ekipe yacu ya Rayon Sport, tuzayirage abazadukomokaho. Ngwino musarutse ndagatsinda giri migari. Ya tukubwire ko kuri ubu ngubu rero ushaka kuba muri groupe nziza cyane, groupe y'abakunzi ba Rayon Sport, groupe baganira mu kinyabupfura, groupe itabamo matiku, groupe rwose nakwifuriza buri muntu wese kubamo, ibamo abapapa, abamama, abasore n'inkumi rwose baganira mu bwubahane. Iyo nta yindi ni Rayon twifuza. Ushaka kuba muri groupe ya Rayon twifuza watwandikira kuri 0788 4763 91, tukagufasha kwigerera muri iyi groupe rwose y'akataraboneka. Groupe nziza cyane, groupe ibereye umukunzi wa Rayon Sport rwose wiyubashye, akaba ari groupe yitwa Rayon twifuza. Ushaka kuba muri Fan Club nziza, Fan Club rwose y'ubukombe, Fan Club imaze igihe ishyigikira ikipe ya Rayon Sport, akaba ari Fan Club umukunzi wa Rayon Sport wese yakwifuza kubamo, akaba ari Fan Club rwose ibamo nayo abapapa, abasore, abamama n'inkumi rwose baganira rwose neza cyane. Iyi nayo nta yindi ni The Blue Family. Nimvuga The Blue Family murabyumva vuba cyane rwose, byumvikane ko nyine n'ubururu nyine cyangwa se n'abantu rwose ubururu buba ku mutima, ariko kandi byararenze iza kuba family. Ushaka kuba rero muri iyi groupe The Blue Family wakwandikira uyu SG wayo ukurikije. Uyu nguyu akaba ari Dativa, byumvikane ko rwose ni Fan Club y'akataraboneka ifite SG w'umukobwa, akaba yitwa Dativa. Wamwandikira kuri 0781 10 78 63 61. Reka gusubiriremo 0781 10 78 63 61. Iyo nguwo akaba ari SG wa The Blue Family, akaba yitwa Dative. Iyi ni Fan Club nakwifuriza buri mukunzi w'ikipe ya Rayon Sport kubamo. Ya ushaka gushyigikira ikipe ya Rayon Sport rero ugura itike, dore ko abenshi rwose batangiye kugenda babona ikarita zabo za sezo, cyangwa se abaguza amatike ya season batangiye kugenda bayabona rwose. Nakomeje kugenda mbona abitwa Munyaka Sadati n'umuhungu we Junior Sadati bakomeza kugenda rwose bahabwa aya makarita ya sezo, ndetse sibo gusa, nakomeje kugenda mbona abitwa Bantamakate Eugene n'abandi bagiye batandukanye bakomeza kugenda bahabwa aya makarita rwose agenda, cyangwa se iyi ngiyi akaba ari ikarita ya sezo
cyangwa se ticket season bazaza bareberaho imikino aba akabari abatanze miliyoni yabo rwose byumvikane ko nabo kubahwa abana abagabo bakomeye cyane ubwo nako nakwibagirwa umugabo natadi twagira Yesu uyu ngu uyu munsi waruyoboye equipe ya Ronsport yabaye vice president wa equipe ya Ronsport igihe kinini cyane ariko kandi abenshi baramwibuka yuko mu gihe kinziba cyuho uyu numwe mu bagabo we na Murenze Abdallah bari bayoboye equipe ya Ronsport mu gihe kinziba cyuho uyu numwe mu bagabo baguze ikarita ya sezo cyangwa se ikarita ya miliyoni rwose bakaba bayibitseho muri ekipe ya Rayon Sports nawe rero ushaka kugura ikarita ya sezo ushokana kanyenyeri 72 urwego ese ugakurikiza amabwiriza ukigurira ikarita ya sezo ikarita ya sezo ntago ari miliyoni gusa kuko kugera ku 100,000 ubasha kwigurira iyi karita ya sezo ukajya wicarira ahasanzwe hose sibyo gusa ariko ushobora gukanda kanyenyeri 72 urwego yesi ukagura ikarita ikuranga nk'umunyamuryango w'ekipe ya Rayon Sports aho ikarita usanga iri ku 10,000, 5,000 nawe mukunzi wa Rayon Sports ukagira ikarita ikuranga nk'umukunzi wa Rayon Sports ku buryo aho ushobora kujya hose rwose umuntu ashobora kukubaza ati niki kigaragaza ko uri umukunzi wa Rayon Sports igihe utambaye agapira k'ubururu n'umweru ugahita umubwira ati dore rwose ngiyewe mfite ikarita indanga ndumureyo wujuje ibyangombwa ndumureyo wibaruje ndumureyo ukuri rwose ikarita yawe rero iri gutangwa kuri ubu ngubu uwakuze ikarita abenshi ku ikubitiro kuri Stade Regional ya Kigali guhera ku isaha saa 5 kugeza ku isaha saa 10:30 bari bari guhabwa amakarita yabo nawe rero ushaka kugura ikarita tukakubwira ngo ukanda kanyenyeri 72 ubundi ukurikize amabwiriza ubashe kwibonera ikarita ikuranga nk'umukunzi wa Rayon Sports yareka tugaruke rero turebera hamwe ibyakomeje kugenda biranga umukino waje guhuza ekipe ya Rayon Sports ndetse n'ikipe ya Mukura Victory Sport wari umukino w'ishyiraniro ni umukino ekipe ya Rayon Sports yari yakaniye muri rusange ni umukino uwitwa Haringo Francis Christian yatangije abakinnyi bakurikira mu kibuga Ramadhani Kabwil uyu ni umusore ekipe ya Rayon Sports yakuye muri Tanzania imukura mu ekipe ya Yanga Africans uyu nguyu ni wari mu izamu ry'ekipe ya Rayon Sports ku nshuro ya mbere afatira ekipe ya Rayon Sports muri stade irimo abakunzi b'ekipe ya Rayon Sports ku mukino usa nk'aho ari ufisha cyangwa se ku mukino abakunzi ba Rayon Sports bitabiriye ari benshi kuri uyu munsi uwitwa Ramadhani Kabwil ni wari mu izamu ry'ekipe ya Rayon Sports kuri kabiri ari umusore umaze gufatisha rwose uyu nindakorwaho uyu mukini rwose uyu mwanya wabonye nyirawo uwo ngo akaba ari mucyo Junior Didier akaba ari we nyiri umwanya rwose nyiri kabiri ahangaha yarahabaye kuri kabiri ye ameze neza cyane n'amamonte ateye ubwoba kuri gatatu muvandimwe Jean Marie Vianney uyu munsi ni wari wakabye bitewe nuko uwitwa Ganijiru ari muri ekipe nasionali byumvikane ko rero muvandimwe Jean Marie Vianney waje gukina iminota myinshi rwose hari hashize igihe kinini atari umukinnyi ubanzamo muri ekipe ya Rayon Sports ariko kuri iyi nshuro muvandimwe Jean Marie Vianney ubwo bahamuraga Mukura Victory Sports ni wari wibereye kuri iyo gatatu y'ekipe ya Rayon Sports umutima wa defense nk'ibisanzwe rero muri ekipe ya Rayon Sports hari mu mitima Isaac umaze gufatisha rwose ukomeza kugenda yitwara neza abenshi akomeje kugenda bemeza banibaza ati ese ubundi sezo itishize wari warabaye iki ko wari umukinnyi tubona usanzwe none kuri ubu ngubu ukaba uri umukinnyi umeze neza bati weekends iki mitima Isaac ni wari uri muri axe ya Rayon Sports asa nkari gukina kuri 4 imugiye kuri 5 hari hari Ndizeye Samuel uyu nguyu rwose akaba ari captain w'ekipe ya Rayon Sports nawe umaze gufatisha bidasubirwa ni mu gihe kandi witwa Master yari yagarutse kuri 6 aho abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bakomeje kugenda bavuga ati rwose uyu mukinnyi Master akwiye n'ubundi kubona umwanya ubanzamo mu ikipe ya Rayon Sports umwanya aho benshi bakomeza kugenda bavuga bati rwose umwanya urwanirwa na Ndekwe cyane cyane ari kugenda avuga muri ba bakinnyi b'abanyarwanda bagomba gukina ari 6 bati umwanya wa Ndekwe umwanya wa Blaise ati ubundi uyu nguyu rwose bagashatse uburyo bafata Master bakamuterekamo ubundi bakegeza Osaru imbere ubundi Mbirizi agakina ku 10 dore ko kunyereza amapase ngo Mbirizi ari ibintu bye ubundi uyu mukinnyi twakomeza kugenda tugarukaho Master akaba yabona umwanya dore ko aba ari riduhariya ikomeye cyane rwose aba ari urukuta rukomeye cyane rwugarije cyangwa se rukingirije defense ekipe ya Rayon Sports ku buryo rwose abenshi bavuga bati kuba ekipe ya Rayon Sports itamufite mu kibuga cyangwa se iyiri gukina itamufite ububona icyuho cyayo uti kuko umukinnyi Osarue ni umukinnyi mwiza na washidikanya ubuhanga bwe ni umutekinisiye batari ikintu kireba no kwambura imipira ati rwose ahanga Osarue ntago ari ibintu bye cyangwa se ibintu byo imyuka cyangwa se kwataka agaruka adefenda akongera kanataka bati rwose ahangaha iyi karite Osarue ntayafite bati niyo mpamvu rero uwitwa Master akwiye kuguma kuri ya 6 agakomeza akaba igishyitse kuri ya 6 n'abakunzi ba Rayon Sports kubise kugenda babigarukaho isaro ry'inyanza ndege bajyanye n'abanga
Ya sibyo gusa rero kuri karindwi iki kipe ya Rayon Sport ari gucande kwa Felix usanga ukina ku 10 mu ikipe ya Rayon Sport kuri uyu munsi bari wamuhengetse kuko uwitwa Willy Esombe Onana atabashije kuboneka muri iki kibuga. Ya uyu mukinyi rero nawe yakomeje kugenda yitwara neza nk'ibisanzwe rwose ndekwe Felix ntagashidikanywaho kuba ari umukinyi w'umuhanga bye rwose abenshi bakomeza kugenda bemeza ko ari umukinyi w'umuhanga bati rwose ndekwe akadefo usigaranye ni gatoya gusa kuba wagira gutya ukaje ubasha gutanga passe za nyuma cyangwa se kuba wabasha gukina baro hakiri kare bigishoboka bati nicyo kintu cyonyine uyu ndekwe Felix akomeje kugenda abura abakunzi kipe ya Rayon Sport bati rero ndekwe Felix icyo ugomba gukora cyangwa se icyo ugomba kwimenyereza ni ukurekura imipira hakiri kare ariko kandi iyi ngiyi cyangwa se niba ari defo nabonye ari abantu benshi babisangiye muri kipe ya Rayon Sport aho ubona rwose ikintu kitwa gutindana umupira muri kipe ya Rayon Sport harimo abakinnyi benshi bakomeza kugenda batindana umupira gusa ariko ufite amanota menshi cyangwa se ufite amanota kudatindana umupira muri kipe ya Rayon Sport n'umugabo bita Traore ndetse n'umukinnyi bakomeza kugenda benshi bemeza ko ari we mukinnyi w'umuhanga cyane umaze kugaragaza ikinyuranyo muri ekipe ya Rayon Sport akaba ari Mbirizi Eric bati rwose akina entouche ati ntihagaki n'ibintu byinshi bati rero n'abandi bashatse bakwigira kuri aba mbi n'uyu rero ndekwe Felix nicyo abantu benshi bakomeza kugenda bamushinja ariko ntibikoraho ko ndekwe Felix ari umukinnyi mwiza ubangamira adversaire kuva umupira utangiye kugera uyu ndekwe Felix avuye mu kibuga abenshi bati rwose aha twahashye neza. Ya kumunane hari uwitwa Osarue abenshi makunzi b'ikipe ya Rayon Sport bati rwose nubundi Osarue kumufata bakamukirisha gatandatu abari uguhenge kati biwe byiza rero uyu Osarue nubundi bamurekera hari ku munane maze ubundi uwitwa Master akagomeza kikindira gatandatu ye nk'ibisanzwe bati kuko rwose uyu Osarue iyo ari kuri gatandatu nabasha kudefanda uko bikwiye ati rero bibaye byiza rwose yaguma muri linye d'attaque akajya akomeza kugenda afasha iyi kipe ya Rayon Sport atanga n'imipira ya nyuma kubataka nkuko bakomeza kugenda bigaruka rwose bati uyu uyu ni wo mwanya we ku munane. Ni mugiye kwikenda ikipe ya Rayon Sport hari umukinnyi basanzwe rwose benshi abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bakomeje kugenda badutaho bavuga ati rwose uyu nguyu we rwose wagira ngo si wa mwanya we wagira ngo rwose nta nubwo yigeze aba umwataka uyu nguyu akaba ari Aboubakar Traoré. Aboubakar Traoré ni wari ku ikipe ya Rayon Sport ari ukomeza kugenda ashakira abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport ibitego nubwo nyine ukomeza kugenda bisa nkaho byanga nubwo atari umwataka utera kenshi mu izamu nubwo ubona karite yo kuba umwataka rwose isa nkaho ari ntayo kuko ni umwataka bishobora kurangira rwose nta shoti na rimwe ateye mu izamu cyakora gutanga passe byo aragerageza rwose ukabona ni umukinnyi mwiza uburyo deplasa uburyo asaba mu baro uburyo ayikina ubona ari umukinnyi mwiza ariko uburyo bwo gutera mu izamu ukabona kuri uyu mukinnyi rwose bishobora kuva kure kugira ngo uyu Traoré azatsinde igitego cya mbere cyangwa se azabashe gutsinda igitego muri ikipe ya Rayon Sport. Ku icumi hari Maestro umwe w'umukinnyi rwose w'umurundi ukomeye cyane umukinnyi umaze kugaragaza ikinyuranyo abenshi mu ikipe ya Rayon Sport bavuga ko ari ufite amanota yose rwose kuba akomeza kugenda yitwara neza muri ikipe ya Rayon Sport uyu nguyu akaba ari Mbirizi Eric akaba ari umukinnyi wari mu ikipe ya Rayon Sport nawe akinaga neza. Ni mu gihe kandi kuri 11 hari undi mukinnyi rwose bita Paul Were wakomeje kugenda yemeza abantu yasa no gutsinda igitego cya mbere abakunzi ikipe ya Rayon Sport bati rwose Paul Were aramutse ahawe umwanya akigirira icyizere akumva ko iriya nimero ari ati yazakora ibitangaza ni Paul Were wagerageje kwitwara neza ahangaha kandi ikipe ya Rayon Sport yaje kugira gutya itsinda igitego cya Paul Were nkuko dukomeza kugenda tubigarukaho iza guhita ikigomborwa bidatinze rwose ku bwumvikane buke bwa defense ikipe ya Rayon Sport n'umuzamu Ramadan Kabuye bisa gutuma rwose ikipe ya Rayon Sport ikubitwa igitego cya mbere. Ikipe ya Rayon Sport ntabwo yaje gucika intege kuko mu gice cya kabiri nubwo hari mu mvura nyinshi rwose yaje kugira gutya ikoresha penalty kuri corner aritewe neza na Paul Were maze umudefenseri w'ikipe ya Mukura Victory Sport aza kuwukoraho Rayon Sport ihabwa penalty maze umukinnyi Osarue aza kwinjiza penalty nta gushidikanya ekipi ya Rayon Sport ibibonye igitego cya kabiri. Ni ekipi ya Rayon Sport itigeze icika intege aho ekipi ya Rayon Sport yaje no kubona igitego cya gatatu cyaje kwinjizwa n'umukinnyi ukiri muto cyane rwose uyu nguyu akaba yaje gutsinda igitego cya gatatu Rudasingwa Prince ariko umwarubitiri wo ku ruhande aza kucyanga abenshi bati rwose ntabwo twumva impamvu igitego nk'iki cyanzwe. Ni ekipi ya Rayon Sport yakoze remplacement nyinshi abakinnyi barinjira abitwa ba Petit Messi bakomeza kugenda bitwara neza abitwa ba Haji bakomeza kugenda bitwara neza abitwa ba Patrick bakuye muri Heroes bakomeza kugenda bitwara neza n'abandi bakinnyi bakomeje kugenda bagaragaza urwego rwo hejuru bisa gutuma ikipe ya Rayon Sport isoza itsinze Mukura Victory Sport ibitego bibiri kuri kimwe. Iyi ni Rayon Yacu TV amakuru ya Rayon Sport arambuye turakomeza kugenda tuyabakusanyiriza barakomeza kugenda muyumva mu biganiro byacu biri imbere. Ciao ciao. Nari Modric mayeri yerekane mu kibuga.